Nyiricyubahiro Musenyeri wa Diyoseze ya Nyundo, banyakubahwa basaseridoti muteraniye hano, bayobozi b'inzego zitandukanye, mwaje muri kuziza iyi yubire, bakozi b'ikigo nderabuzima cya Mukungu, bakristo ba paruwasi ya Mukungu, Yesu Kristo akuzwe. Tunejejwe cyane uyu munsi nk'ibitaro bikuru bya Kibuye kuboneka muri uyu mwanya, aho twizihiza yubire imyaka 50 ikigo nderabuzima cya Mukungu kimaze. Kimwe mu bigo nderabuzima 10 tureberera nk'ibitaro bikuru bya Kibuye, tukaba dutewe ishema cyane no kugira iki kigo nderabuzima mu bigo nderabuzima tureberera. Dushingiye ku bintu bikurikira: icya mbere, mu nzego z'ubuzima tugira isuzuma rya buri gihembwe, tureba uko imibare y'abarwayi twakira igenda izamuka, kandi n'uburyo bagomba kuvurwa ko bijyanye koko n'amabwiriza tuba dufitiye ya Minisiteri y'Ubuzima ndetse n'Umuryango Mpuzamahanga wo kwita ku buzima. Kugeza uyu munsi rero, muri uyu mwaka turi gusoza, ikigo nderabuzima cya Mukungu akora icyo cya mbere dufite, gifite amanota ya mbere mu gutanga serivisi nziza, ndetse n'urwego rw'akarere ka Karongi mu bigo nderabuzima bihari ko ari 23 nicyo cya mbere gitanga serivisi nziza uyu mwaka wose turangije. Ibyo tukaba tunabishima kuko ukurikije umubare w'abakozi bafite, ntibakabaye batanga iyo serivisi nziza gutyo. Ariko turashima ubufatanye, gukorera hamwe, urukundo, ishyaka n'umuhati bagira kugira ngo bite ku babagana ntacyo barebyeho. Ikindi gituma tugira ishema ryo kugira ikigo nderabuzima muri zone tureberera, ni ikigo nderabuzima kimwe mu murenge wa Mutunu, barebera abaturage benshi batandukanye, ariko ntabwo babyinubira, bityo tukaba tubona ari ikigo nderabuzima cy'intangarugero. Hari ahandi usanga dufite ibigo nderabuzima birenze bimwe mu murenge, ariko ugasanga serivisi itari nziza nk'uko bona ubwo ari ikigo nderabuzima kimwe bari icyitegererezo mu bandi. Icya gatatu gituma tugira ishema ryo kugira ikigo nderabuzima mu bigo nderabuzima tureberera, dufite ibigo nderabuzima kugira ngo mu karere ka Karongi nk'uko twavuze, ariko ibigo nderabuzima byinshi bifite amadeni y'imiti mu kigo gishinzwe kuduhereza imiti, Rwanda Medical Supply, ariko ikigo nderabuzima cya Mukungu nta deni na rimwe gifitiye icyo kigo gitanga imiti. Tukaba twumva ari ishema kuri twe kuko twanasabye ko ibindi bigo nderabuzima byazaza kwigira ku kigo nderabuzima uburyo gicunga umutungo, kigashobora gutanga serivisi nziza kandi kikarinda n'amadeni cyagombye kuba gifitiye icyo kigo gishinzwe gutanga imiti mu bigo by'ubuvuzi mu Rwanda. Ikindi kintu gituma tunezezwa no kugira ishusho kajyana n'ishema ryo kuyobora iki kigo nderabuzima muri zone tureberera, muri serivisi tuma gutanga kwa muganga harimo gukangurira abantu kwirinda indwara, icyo twita health promotion, harimo gukangurira abantu gufata imiti nkingo, ndetse no gukora ibituma abantu badashobora kuba barwara mu gihe barwaye bakivuza vuba, health prevention. Harimo nanone no kuba twagombye kuba mu gihe umuntu yarwaye kwivuza kare kugira ngo yivuze kandi akire, curative health, ndetse tukagira no kuba umuntu wamaze gukira twamufasha agasubira mu buzima busanzwe. Iyi centre de santé rero ya Mukungu imwe muri centre de santé yuzuza izi package zose uko zikurikirana, ari ukwita ku bajyanama b'ubuzima badufasha mu gukangurira abantu kwirinda indwara, abajyanama b'ubuzima babo bafite igipimo cyiza cya mbere mu karere mu bakora neza, tukaba tubibashimira. Mu gukingira indwara nabwo ikigo nderabuzima cya Mukungu kiri mu bigo nderabuzima bya mbere mu karere bikingira neza indwara, nubwo hari aho bigera ku rugingo rwa Gwisere rw'amezi 15 tukabona bikiri inyuma, ariko ahandi hose bigenda neza. Tugashimira n'abivuza uburyo bahabwa serivisi zuzuye. Dushima cyane n'udushya innovation ikigo nderabuzima cya Mukungu kigenda kigira cyongera serivisi zihereza abaturage.
aho bagiye bagira serivisi y'indwara zo mu mutwe imbere y'ahandi hose bakita ko nafite indwara zo mu mutwe serivisi ya santé mentale indwara zitandura non communicable disease cyangwa se NCDs babitangiye imbere y'abandi serivisi ivura indwara z'amenyo ubu imaze kuba ubukombe kuri centre de santé niyo dufite mu karere ka Karongi ikigo ndabuzima cyonyine kivura izo ndwara ku buryo bwemewe ndetse nyakuba nyiricyubahiro musengere mukamwabonye ko hari na serivisi yo kugorora ingingo ya physiotherapy nayo bagiye gutangiza tukaba tubashimira izo innovation utwo dushya bakomeza kugira kuko kurushaho gutanga serivisi yegereye abaturage kuko urugendo rubavana n'uzana ku bitaro bikuru bya Kibuye ari kure tubona dutewe ishema no kugira ikigo nderabuzima nk'icyo kigira initiative na innovation zo kurushaho gutanga serivisi yegereye abaturage turabashimira cyane rero aba bakozi b'ikigo nderabuzima cya Mukungu tweriye ku buyobozi bw'ikigo nderabuzima ndetse n'umuryango w'ababikira abana nabo babita nk'uko bamaze kuberekana ubufatanye nk'uko nabivuze kare ndetse urukundo n'ishyaka bagira mu gutanga serivisi nziza ku babagana turabashimira cyane kuko urebye ubuke bwabo n'uburyo batanga serivisi nziza nk'uko nabivuze bitakabaye ariko byagombye kumera turabashimira cyane ko mu kurwanya indwara za malaria iz'igitunu ubwandu bwa gakoko ka sida n'izindi ndwara zitandura bakomeje kuba ku isonga ikintu tubashimira by'umwihariko nk'ibitaro bikuru bya Kibuye ni uko bemeye kwakira imbangukiragutabara twari twaremeye abaturage b'umurenge wa Mutuntu ndetse wa Gitesi n'uwa Rwankuba bafasha mu kugeza abarwayi ku bitaro bikuru bya Kibuye bihuse bayimaranye umwaka urenga kandi muri icyo gihe cyose nta mubyeyi wabuze ubuzima atanga ubuzima yibaruka nta mwana wapfuye abuze ubutabazi apfiriye ku kigo nderabuzima cyangwa se mu nzira n'uwo byabayeho yari yagerageje kugera ku bitaro turamufasha iyo batabyemera tuba twaragize impfu nyinshi z'ababyeyi n'abana ariko kuko babyemeye ntabwo ari ibintu byoroshye kugira imbangukiragutabara ku kigo nderabuzima turabizi ariko baritanga bakabikora kandi bakabikora neza tukabungabunga amagara y'ababyeyi n'abana n'abandi baturage muri rusange kuko ari izo nshingano zacu turongera kubashimira cyane uburyo bita ku buzima n'imibereho hagati yabo nk'abakozi sociability muri communauté babamo hagati yabo ubwabo hagati yabo umuryango w'abikira ubareberera na hagati yabo y'abaturage n'inzego zose bakorana na tugacu nk'ibitaro n'icyo bari umusenyeri banyakwa padiri ndetse n'abandi mwese muteraniye hano icyo nasoza mvuga nuko tubizeza nk'uko dusanzwe tubikora yaba ibitaro bikuru bya Kibuye na Minisiteri y'ubuzima amagarariye yuko ikigo nderabuzima cya Mukungu tuzakomeza kugifasha mu gutanga serivisi nziza tubafasha muri supervision na mentorship kugira ngo tubazamurire ubumenyi ndetse tunabaye n'amahugurwa ahagije kugira ngo barusheho gutanga serivisi nziza tuzakomeza kubafasha mu buvugizi bwo kubona abakozi bahagije aho ubu ngubu bari ku rutonde rw'ibigo nderabuzima bigiye kongererwa imishahara mu buryo budasanzwe mu bigo nderabuzima 30 mu gihugu bigiye kuzongererwa umushahara bidategereje ko abandi bose bakorerwa mu rwego rw'igihugu na Mukungu irimo kugira ngo turebe ko twabona abakozi bahagije bemera kuza gukorera ku kigo nderabuzima cya Mukungu tuzakomeza gukora ubuvugizi ngo bahabwe ibikoresho bikwiriye ndetse n'inyubako zigezweho kugira ngo babone gutanga serivisi nziza nk'uko tubyifuza icyo twebwe twifuza nk'ibitaro bikuru bya Kibuye na twanatangiye procedure zabyo nuko twifuza ko yaba medicalized health center ikaba ivuriro ryahabwa abaganga rikajya ribaga iby'ibanze ibananiye bakabyoreza ku bitaro bikuru bya Kibuye cyane ko ibitaro bikuru bya Kibuye ubu ngubu twabaye ibitaro bya kaminuza byigisha dukeneye rero kugira ibitaro bindi biciriritse biri munsi yacu kugira ngo tubone uko tujya twakira koko ba barwayi b'indembe badashobora kuba bafasha ariko ibyoroshye byakuriye ku bigo nderabuzima byacu byakuri nyir'icyubahiro umusenyeri nasoreza aha ngaha mbizeza ubufatanye ariko n'abasaba ko mwakomeza kudukorera ubuvugizi kugira ngo iki cyifuzo cyacu cyo kugira ikigo nderabuzima cya Mukungu
ikigo nderabuzima kivura ku rwego rwa muganga Medicalized Health Center ijwi ryanyu ni ryacu bifatanyije n'ubuyobozi bw'akarere n'intara ndumva byazagira ijambo ndetse bikanihutisha iki cyifuzo cyacu gukirwa mu bikorwa murakoze cyane kuba mwaneza amatwi twese Imana ikomeze kuduhana umugisha murakoze